Salama. Ah, karibu kiriya. Biteze. Fresh, bimeze bite se? Ni karibu iwacu. Hari undi mukiriya ufite se? Oya, nawe urabona se ntari nicaye mwana. Nari ndimo Nshaka gupfuza. ko mukorera dushe muri iyi misatsi. Anarafuramo se? Mwavugana iby'abakobwa simba Ntabwo mbizi. mfuramo ni ukuretusha gusa. Witusha gusa ukigendera. 7,000. Ko ari menshi se? Oya, Ese ni ntacyo menshi. nta kibazo, icara bagukorere. Kandi ubundi bajya Amafaranga banca se hari 5,000. ikibazo? Oya, Oya, nta kibazo nose rwose 7 niba ndabimuhana, nagukorera rwose. Ariko Icara hano. ndumva duhenze. Ngwino wicara, ntabwo mbahenze rwose, ntabwo Ubundi abandi bankorera kuri 5,000. 5,000 gusa se sha, muri iyi minsi Oya, 5,000 bimaze. nagukoreye 7 Rero ndabimuha, nta kibazo. no kwa Myasiro ntitukiryayo, uzi ko basigaye barura 2,000 sha muri resitora? Ntabyo mwamuzi sha. Erega abahungu baba bafite n'inzara. Tuba dufite inzara, nawe wabimenye. 7 nta Ntabwo. kibazo. Uburyo bagukorera. Nawe wanabikanyaje. Urumva 2000 birenga atari byinshi. 2,000 se si wanabita sha, cyangwa ukabiguramo n'umuntu agafanta Oya, mureke kuburana, amafaranga si icyabuze. Wumvishe sha, bose Mukorere rwose. bose araho Kandi umukorere neza. Gira Kandi gake, gira gake bose. Ashobora no kumpa agatipu, buriya njye mba namubonye rwose. Ni umwana mwiza buriya, abantu yemwe nababonye, urumva? Aya se sha, wageze zinuza zakoze zitusha zo, wageze biba byoroshye mwana we. Umeze neza ariko? Ugire gake, ndababara, ndababara. Ababara cyane se? Ah, byari byarashaje sha, yamaze gukura wagira ngo bosi wawe ntabwo yakwitaga. Bosi wawe sha, ariko sha cyakora nari nicaye mfite irungu ni jyenyine muri iyi saro, abandi bagiye kurya. Umva chérie. Karame. Iza kuri phone yawe gatoya. Ikiri nta kibazo. Baranye umuguhere, nta kibazo, umuguhereze. Kiramuhereza. Nta kibazo, nta birenze. Kano gaseke n'uduseke twavuyemo. None se nshaka guhamagara umuntu, wambwiye password? 225. 22. 55. Ubu ndimo 7,000,000, none yanze kumwitaba, nahamagaje yawe kanyitaba kabisa. Iyi muhamagaro yo ko yayaguha. Abantu ubu basigaye barinjiza abantu b'abanduzi. Shase. Ariko chérie, ntukizere abantu. Muri iyi minsi wagize ngo abantu si basigaye Ntukizere abantu. si basigaye bagira sha. Amuvugishe mwumve niba nyitaba. Basigaye bambura. Bamuvugishe kuko amafaranga twayabonye. Basigaye bambura, ariko buriya abantu sha mabuja, ariko ndabona ufite umugabo w'ibogari. Wamubonye? Ufite umugabo w'ibogari kabisa. Ni mwiza cyane. Ubu se aho no kuri gahunda se ni fresh? Ariko abantu bo muri Salomana mukunda kubaza ibyo bintu. Tugira situation nyinshi. Niko. Benshi cyane. Mukunda kubaza ibyo bintu. Ni ibisanzwe, ariko wese ko yagize ngo ugomba no kumenyera uko umuntu agize. Aha. Uko umuntu Uko atari kwitaba phone kwe. Ah sha, ubundi se sha bageze ngo abagabo bafite inda nka kuriya baracyabaho mwa sha? Sana uko nyine njyewe ndabisoje, none ubwo ngubwo ninde unyishyura? Ni wowe? Murebe, murebe kandi kumurebe neza. Sawa. Kare ntawe mbona se? Arahari ariko. Ntawe uhari. Hariya hanze se uramubuze? Ntawe mbona. Ngwino nawe urebe uko umubona nawe pe, ntawe mbona. None se wamuhamagaye? Phone se uzi ko nayimuhaye? Niwe uyifite se? Ii, ntuzi ko cya gihe yambwiye ngo ashaka amayinite se nkayimuha? Ngaho none se mbwira nimero nyine tumuhamagare, nimero yiwe. Reka mubwire ubwo nimero ye tumuhamagare, zana nyishyiremo. Nimero yiwe yishyiremo, nta kibazo. Ko numva itari ko itarimo gucamo. Ngo iki? Kanongere nyigerageze. Sha mugere mu nyishyure, dore nanjye mba nshaka kwigendera sha, umukiriya yampamagaye, ngiye kuri tele. Twe dufite amafaranga. Nyine gira mu nyishyure ba ese by'amafaranga ngiye serivisi. Icamo buriya iri biza ari kuyivuganiraho n'abandi bantu bakorana. Reka nkomeze nyine nyigerageze. Aho ukomeze ugerageze ibiki? Ukomeze ugerageze ibiki? Nyine ahantu yagiye. Wowe se ugiye? Kandi njye ntaho, kandi murabasa mwebwe murabatekamira. Ni ukuri ntabwo turi abatekamutwe. Cyangwa ino shaha ibyawe nyirabizi. None se ubwo agiye na telefone yanjye irashaka kuyijyana ubwo ngubwo. Oya, ni ukuri ntabwo nayijyana. Umva nkubwire rero. Ese ko nari ngiye kureba aho ari. Ibintu ni bibiri. Ko yaba ari hanze. Ibintu ni bibiri. Nugira amahirwe araza. Ugiye kuba ufuriye imyenda, naramuka atahageze. Ubwo se koko 7000 naguciye. Agasuzuguro wari ufite urakibuka. Wambabariye ko. Agasuzuguro wari ufite urakibuka. Bampa amafaranga 7500 nabyo na 500 ngani bya 500 wavugaga. Ntuzi ibyo 500 wavugaga. Ubishaka hese akira wowe furi ibi ngibi, nugira amahirwe akaza uragenda, nataza 7000 naguciye birahura n'iki? Ugikora buri munsi 1000, ure n'iminsi 7, kandi ntuzongere kujya wizera abantu bose utazi. Ibintu byo kwizera abantu bose ni akazi kawe. Fura vuba vuba ahubwo nurangiza uzi unakorope hano hose. Iyo umuntu aramutse nabi kuko yirirwa nabi. Gira vuba, gira vuba.